Aro, aro. Uzi ibintu byabaye kuri Ndayina Nzagisukura? Iki se kandi? Bakubitiwe mu mateke y'abandi, noneho bigeze kuri Ndayi yariyiza akabwana pe. Uriya se nawe yakubitwa? Cyabyihorere, noneho wedo bamugize inoge. Noneho nizere ko wa mutwe utumva wagiye ku murongo. Yajya ku murongo, n'ubundi akabaye icwende ntikoga. Jesus. Ngo ntabwo yajya ku murongo n'ubwenge mbona afite. Ubwenge mbona afite ni igihwinini cyigendera. None se noneho Nzagisukura we byamugendekeye bite? Nzagisukura noneho we bamutaye mu mugende. Buriya se ariya maguru ye yari ameze nk'iminyererera. Cyane. None se ko uvugije akaruru, bigenze gute? Yewe, iby'iyi minsi ni ibirori pe. Byihorere, ubona inda itarateye. Ubundi iki nibyo nari nyibajije ko narindi kukabwira inkuru. Aro, aro, kukutse. Sha, nanjye ari ngewe, ariya mateke najya kuyiba kuko araryoha pe.